Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Umira cyane. Ese ko twabuze umuntu wo nyine wo kutubera akana Yezu mu kiliziya? Uyu munsi ni kuri Noheli, aya mukeneye akana Yezu. None mwamushaka? Nyine ni akana nyine twebwe dushaka umushinga nyine wo It's okay. akana Yezu. Nubwo ni umushinga. Mama, mama. Mushaka kwerekana akana Yezu. Ugiye kumpa ikiraka? Ufite angahe? 5. 5. Ariko mani, ubwo ndagenda nshaka umubyeyi, mvuga ati: "Niza umwana wawe agenda akinira akana Yezu." Urukumva nshaka ya komisiyo n'umubyeyi araba ashaka uyu mwana mansera, nawe nujura abagucu. None se ngaha nimba utabishoboye bireke nishyure. Manse, nawe wama 7 se? Wenda 5 5. Mansera, wawunyisha wa mugabo, nta kibazo, 6. Wowe uzakora umupangu neza. Bye. Dore ni hano sha, nakubwiye ukeneye umwana Yezu, turashobora kurira. Manse, Manse. I'm very stupid. I'm very foolish. Urire, dore ngura Manse ari kuza. Aha, Manse. Ubu bintu ndi gutekereza aho uzabishobora ese ko ibintu urabizi? Adatera nzamukubita, rira sha, rira. Aho uyu mwana banzaniye bigatiriko ni umuntu utazi no kurira ko Rira sha. ngiye kwishakira ndi mu Rwanda utabishoboye. Rira. Ibintu mutima ubu se n'umukire uzagera mu byangwa. Rira, rira, rira. Ahubwo dore bamurishije ngo ni Wanze kurira, rira. Rira ndebe, ntabyo uzi mbese kubera iki? Umva. Atabimenya Amavenge. Se. Uyu mwana wawe yanyobeye. Kandebe, rira numve, rira ngo yii, ntabyo ushoboye. Uyu mwana ntabwo ashoboye kurira, ubwo sinaba namuzaniye iki? Sha, musubize, ndi kubona byanyobeye. Kanyishakire. Uragiye se? Ndagiye. Uragiye? Kuko izi None se kuki utariza imbere uriya mu mansera wa wahumye urarira se ubwo warize? It is smoke Igbo. To ibiryo wari urarya nijoro urabibura sigara.